السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من النار burya intuma y'imana n'uha aleyhi salatu wasalamu yaraje yigisha abantu be ababwira allah barangije baramubwira bati in nara na ra kafi dolarara mukuri twebwe turakubona ko we wayobye uri mu buyobe ariko yarabasubije arababwira ati reyise biyoborara mukuri ntabwo nayobye ibyo mbabwira ntabwo ari we wenyine intumwa y'imana hud yaziye abantu be bitwaga ba adi wa ira adin ahahum amasobanukana atari aboherereje abantu ba adi ntumwa yabavukagamo umuvandimwe wabo hudu arabigisha barangije baramubwira bati inna na na ra kafi safaha turabona uri mu bintu by'ubucucu ibintu bidasobanutse arabwira ati reyisa bi safaha ntabwo rwose ibyo ndimo ari ubucucu nta bucucu mfite muri uri ndi muzima ibi rero impamvu izi aya ntange nzi ivuga ni uko mu idini w'isilamu biremewe ko iyo umuntu avuze ikintu kitari cyo biremewe kumuvuguruza ubu kagaragaza icyo ukuri turi mu kwezi kwa rjabu twatangiye uyu munsi ku ijuma ikaba ari nayo juma ya mbere mu kwezi kwa Rajabu. hari akaodiyo kari kugenda gasesekara mu magurupe menshi n'ahantu henshi k'umugore w'umusoyiri wigisha avuga igisoyiri agaragaza ngo ibada z'umwihariko muri uku kwezi kwa rjabu agaragaza yuko ngo rjabu ni ishahara r ib ku kwezi k'ubushyitsi gusaba ngo kuwukoramo ibada mu ijoro ry'ijuma rjabu rya mbere hari ibada z'umwihariko umuntu yari yarakwiye gusarimo hari zakaka ngo zitangwa muri uku kwezi kwa Rajabu zitwa ngo ni zakato rjabu hari siyamu rjabu ngo iyo umuntu afunzemo iminsi atabarwa nk'uwasibye rjabu yose ngo ukwezi kwa rjabu hari abandi bakwitirira ko harimo byo bita layira ture يجوروجيا كريما كوميابري إسلام يراك كي كورا عبادة لم يثبت بتيجي زبيبك محمد صلى الله عليه وسلم نقول <applause> ترى الأصل في العبادات التوقيف عبادة يقوموا قزاع يأهظي فزكجرا زقوما يجب أن نتحدث عبادة عبادة قال الله تعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما سواهما باطل يجب أن نتحدث عن عبادة التوقيف والأصل في العبادات التحريم والأصل في الأشياء الإباحة wari asura firimo amalati iyo tugiye mu buzima bwacu busanzwe bwa buri munsi budafiteho buhuriye na ibada ni uko ntacyo bitwaye kuba wazana kandi gashyashya kubera ko ari ubuzima busanzwe bw'abantu ariko iyo tuje mu idini icyitwa idini ni ngombwa ko tugomba kureba ibyo ku tubwira ni y'imana muhammadin salamu alayhi wa salam yatwigishije llik yul imam malik ramah lah malik bn anas imam malikmwenanas araugaati man ibtadaa fi din cyangwase umuntu yakulu kazaniishasha mrdini faknm yu n mhamad ana risala ninawazabauzeko itumna muhammad yakoze ubuhemu akora khiyana ajiru ubutumwa ahisha yangakugeza kuri ma

bitemewe guhuguzamo bitemewe kugambaniranamo bitemewe gukoramo icyaha icyo ari cyo cyose muri ayo mezi ane bisaba kwigengesera cyane muri ayo mezi ane ariyo mezi mu hararamu hakaza rajabu hakaza dore haji ayo ni ameza ane y'imiziro harimo n'ukwezi kwa rajabu dutangiye bityo nta mpaka ko uno kwezi gufite imiziro ikomeye cyane ariko twebwe icyo turi kuvugaho ni ikihe uwazana ibada y'umwihariko akatubwira ngo mu ijoro iri niri iri muri rajabu mukoremo iki kintu turamubwira duti dutima asuru inkomoko y'ibyo tubwira ubikurahe ku ruani yaba yarabitubwiye sonazamtube ziba zarabitubwiye gisubizo ni uko wapi ndabisubiramo nta hadishi n'imwe iri sahisha kuva ku mpayimana ifite ibada y'umwihariko itubwira gukora mu kwezi kwa rajabu ntayo hata ibnu bazarahemahurwa baramubajije ngo mahokumusuyamurajabu ese ni yo gufunga ukwezi kwa rjabu gufunga ukwezi kwa rjabu yaravuze ngo suyamurajabu bihususuyetehi makuruwuhuni gufunga ukwezi kwa rjabu nka rjabu ubwayo ubwabyo ni ikintu kitari cyiza baramubwira ati “ kubera iki arabwira turi ana hadashahara kubera ko kuri kwezi abantu mu gihe cy'ubujiji bajyaga bagusiba babyitaho yuko ari iyi bari gukora

ariko ha isharaguye allaha anha aratubwira ati sinigeze mbona intumwa y'imana salamu ariyo iyo salamu isi bukwezi ngo ikurangize kose kutarira mu bantu buri iri muri bukani na musilamu iyindi itambihe rero ngenge yo gukora abayisilamu abantu bavuga igiswahili bagira ururimi ruryoshye cyane bagira ururimi rufite amawahiza meza aryoshye cyane mu itondere amawahiza rimwe na rimwe aza mu giswahili mwumva aryoshye kuko ni amawahiza yo kubeshya kuko uteze amatwi nk'akarakode kuri ya mudamu rwose uba wumva hari utuntu turyoshye ariko ni ibintu by'ibihimba mu idini w'isilamu ntabwo ari ukuvuga ko amawize y'igiswahili yose apfuye nawe umuntu yumve neza hari amawayiza mazima adafite ikibazo masha nkwa hari abamenyi ba sona bahari bava muri biriya bice by'abavuga igiswahili barahari pe benshi ariko hari noneho n'abandi bavuga mu idini ibintu bidafite haditi bidafite aya iyo ari yo yose kandi abayisilamu iyi dini ntabwo ari buri wese upfa kuyivugamo iyi di ifite ba nyirayo bayize bayivuga babifite aho ibyo bavuga babikura korani suna iyo tugeze muri iri bada turakubwira ati madi dalili ufite dalili niba ntayo unajinya amazi ya uricecekera rinani kamamenye bakundaga kuvuga bati ufite dalili ntayo mfite ndakubaha ngo ukurikire mfite dalili we ntayo ufite ngwino tugende mfite dalili nawe ufite dalili twubahane ntayo mfite nawe ntayo ufite buri wese nngaho ntaceceke iyo niyo dini y'ubuyisilamu aha cyane cyane iyindi muri kote ya ibada nta ibada wemerewe kuzangukira abantu nta dalil ufite kubera ko ibada aho iva ikagera mutuma yarayitweretse uzongera azabakosheje uzagabanya azabakosheje bizanika bamwe mu bantu baratubwira ngo atagididi ufite ideni icyo bita atagididi iyi dini guhora tuyikorera rinoveshoni

izi ibada dusize tweretse abantu iyi dini dusize twigishije abantu uzagira icyo yongezemo nawe akacyita ngo nacyo ni idini twe tutarigeze tukivugaho inyuma y'imari twe tutarakibigayeho abantu amenye ko kizamugarukira mu yindi haditi ya musilimu mani ane ra ama ane reyi saa reyi igikorwa tutigeze tugitangira uruhushya wowe ukakizana nacyo ukacyita idini kuri iri bada icyo gikorwa kizamugarukira ma mana radi marududu na aleyi la yusabu ala feyirihi kizamugarukira nta n'igihe mbazakibonera abandi bamenye ngo ya famu abona ni icyaha kubera ko ahimbye twitondere guhimba muri dini kuko iyi dini ifite nyirayo ni allah yayihaye mituweli muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngo ayituzanire ibintu masurudi na radiyo allah aratubwira ngo uzashaka kugira uwakopera kuri iyi mbada azakopera abapfuye abapfuye yavugaga ni abahe ni y’Imana n'abasohaba ibyo bakoze ngo kubera yuko ukiri muzima ntago fiti nayo tujya tuyizera isaha n’isaha isaha yazana afite inikomere cyane uba ukiri muzima ni rarika alukuru n'urufagwara ibinyejana bitatu ikinyenyeri ijana cy'abasohaba n'intunywayimana y’Imana ijana cy'ababakurikiye batabiriye na kibarutabiriye n'ikinyenyeri ijana cy'ababakurikiye serarutabiriye na na batibariye n'ikinyenyeri ijana

ariko gushyiramo ibada y'umwihariko ngo iri jori riniri tuzajya dukoramo iki ngiki ngo zazaka nyarajabo ngo sinzi dusibemo ngo iminsi ngahe ibyo bintu n'ibihimbano nta hantu biva abayisilamu abamenyi baratubwira bati nta haditi n'ibi iri sohire iva ku ntungu y’Imana igaragaza ko hari ibada y'umwihariko ikorwa mu kwezi kwa rajabo ikindi ngira ngo nkorete andi bihe biremewe ko umuntu yasiba kuwa mbere no kuwa kane bisanzwe mu kwezi kwa rajabo byaba ari kuwa mbere agafunga nkuko yari asanzwe n'umudafunga mu yandi mezi muri uku kwezi turangije kwa jana adi alahira n'ubundi wafunga kwa mbere ugafunga kwa kane ugafunga iminsi itatu ya beva n'umukwezi kwa rjabu uzabikore ariko ikibi noneho ni ukuzana umunsi ukavuga ngo uyu munsi ni umwihariko mu kwezi kwa rjabu icyo ni cyo kibazo aho ngaho ubuhimbye iyo ari nacyo bita bamenye ngo ni bidaturi ebafiya kuzana ikintu ukakitirira ikindi ko ari umwihariko wacyo isilamu rero idini yacu impamvu tuvuga ibi nuko tugomba kurinda ubusugire ku munsi w'imparuka hari umugezi witwa hawudwa abantu bazajya mu ijoro bazabanza kunyweshwaho mbere yuko bajya mu ijoro ngo banywee kuri kawutara mu ijoro hari umugezi wa kawutara ari nawe umena mu mugezi witwa hawudwa uwo mugezi wa hawudwa abantu bazajya baza bawunyweho ni umugezi uzaba ari munini cyane no mu bugari ibinika zawo baratubwira ngo umubare wazo ni nk'umubare w'inyenyeri ziri mu kirere kubera ubwinshi bwazo ngo uwo mugezi uraryoha cyane kurusha ubuki uwo mugezi uraryoshye kurusha ubuki ukaba ari n'umweru kurusha amata turi kumwe uwo mugezi abantu ntibazajya baba bari kuwunywaho waba mpamreka bazajya bafata abandi bagire gute babasubize inyuma babirukane inyuma y'i maso mama wahariwe sarebe babwira ati abantu banjye uswaye habi uswaye habi mu yindi haditi umu mati umu mati abantu banjye biteko mubirukana abamareka bamubwira bati ininaka na atadirimaza ahidasobadaka ntabwo wowe uzi ibyo bantu bavumbuye muri iyi dini ntabwo icyo bavumbuye bazanye igishyashya umaze kuva ku isi twirinde kuvumbura mu idini b'isilamu aba imamu bane aribo imamu abo hanifa imamu mpanik imamu sheferi imamu ahmad bajyaga bavuga ngo izasoha hadihifu fahuwe amadhabiye igihe cyose hadihifu izaza ari sohi hari ukuri kuva ku ntunywayimana ni nayo nzira nange ndiho ni nayo nzira nzakurikira bityo rero niba hadihifu itukugaragarije ko nta hadihifu y'ukuri kuva ku ntunywayimana ivuga ibada y'umwihariko tinya imana ureke guhimba muri uku kwezi kwa rajabu ukwezi kwa rajabu ni ukwezi gufite umwanya uri hejuru mu mezi ane azwi ariko gushyiramo ibada y'umwihariko ibyo ntabiri mu ndimi y'ubuyisilamu ikindi kindi mvuga hari icyo bita rayila turi isara wa meyaraje nakivuzeho ijoro rya makumyabiri na karindwi muri uku kwezi abantu bavuga ngo nijoro intumwa y'imana ngo niryo yagiyemo mu rugendo wa isilamu na meyaraje ibuna rajabu kuri iyo haditi nayo ndetse na shekora alibani baravuga bati

ntaho bikura mubakubanjirije tinye imana rirerareka hodayi fandiyamwaho hano yakunda kuvuga ngo itabi uwu waratabi itadewu mukurikira inzira mwasigiywe n'intumwa y'imana mureke guhimba no kuvumbura faka dukufi kubera ko abababanjirije ibyo baberetse birabahagije ikindi nsobiramo bwanyu masorezaho ntabwo ariko buri wese uvuga icyarabu aba azidirye yari izidire yisobanukiwe umuntu ashobora kumenya icyarabu ariko atari izidire icya kabiri idini ntabwo tuyirebera ku muntu ufite imani cyane umuntu ashobora kuba rwose afite imani ubona ibintu akora amashanga yinjiye imani nini areba hasi cyane mashanga yambara neza ariko idini kuyisobanukirwa bisaba kuyiga ikindi nsoreza abavugira idini cyane ni benshi ariko ushobora gusanga ibizima ari bikeya kuko buri wese imani zizamutse yivugira ibyo ashaka ariko twikiwe dukurikirana ni dalili niba twinjiye mu cyo bita idini ibada ugomba kuzana dalili ibyo uvuga